Waragenze inkweto irahengama, ushakisha abahanga mu bahanga bakora telefone ikaba mu ryerye. Haha, reka nkwiye igisubizo. Icyo nta kindi, ni Cyubahiro Te. Abantu barumiwe, ibyo akora ni magie, kuko telefone yagize ikibazo bayisubiza bushya. Cyubahiro Tech agukorera telefone zitandukanye, harimo nka iPhone, Samsung, Pixel, Huawei, Tecno, Sony ndetse n'izindi. Buri kibazo cyose ni mu kanya nk'ako guhumbya, nko gushyiramo ibirahuri muri telefone zose, telefone zazimye n'izifite ibibazo bya charge port. Mbese icyo ubura gusa ni ukuhagera maze ugasubizwa. Wabasanga mu mujyi hafi na Matewusi. Telefone ni 0784607720. Cyubahiro Tech niwe gusa wa Nichunguze, meaipua mwenyewe. Umva rero nkubwire, Vedaste. Vedaste. Buriya muri karitsiye ni ngiye bemera nk'umuntu wa mbere uzi guhinga. Guhinga? Ahantu nahinze ntabwo bagaruka. Izi ngewe na mushiki wanjye iyo twawugezemo. Ndahinga nkaharura ikintu. Cy'umuntu cy'abantu bane. Ntuje ukabyirebe. Ndaje ndebe pe. Muhinzi nyakore azinduka mu musesa agahinga. Agahinga utwara umuntu uzi isuku. Umuhinzi nyakuri nuwo. Gatera. Ngenda ahinga mwana. Ngiye kwigaragaza rero. Utagira ngo ngiye muri karitsiye hose baranzi. Ntazamenyera rero. Do, reba do. Kambanze ngire uno mwitero wanjye neza nkwereke sha. Gira sha yereke sha. Twasabahizi twataramiye Nyagatare. Taramire muntu. Ubundi ngewe muri karitsiye banyita Rushegesha Bishanga. Rushegesha Bishanga. Rushegesha Bishanga. Rushegesha Bishanga. Ibishanga nyine bwongo. Usanga abantu bose bari kuntumaho ngo nze mpinge. Ziko ari njye uhembwa amafaranga menshi mu bantu. Ariko nturebe kuriya. Ku bintu byo guhinga njye na mushiki wanjye. Ariko uhinga iki we kuri umunebwe mwana? Ubundi rero Vedaste nkubwire. Njye rero mba nkubwiye. Wowe ntabwo twahinga ngo dutahire. Njye na mushiki wanjye. Itonde sha, itonde sha. Ntabwo twahinga rega. Ndabizi wowe uri umunyenzara waje. Ubundi waje kuja nkaguha ibijumba by'ubuntu. Buriya reka nkubwire. Njye na mushiki wanjye iyo twaje mu murima. Umubyizi aba ari uwacu. Bizera neza ko ikintu cya mbere. Nzi ko bajya bakumbwira ko uri umunebwera. Ikintu cya mbere mama yadutoye. Do. Guhinga. Itonde wumve guhinga. Twese yatuzanaga mu murima turi abana. Akazana isuka nini akaduha agafuni. Abanebwe ntibatana n'amagambo reka nkwiho. Ko gukora. Udakora ntakarye. Umurunga w'iminsi ni umurimo sha. Uri umusorera. Yewe. Yewe baranyirahira ahantu hose. Ako buriya ntabwo umwami yari yagutumaho. Erega ntabwo ari uguhinga gusa. Ntabwo yari yagutumaho ugenda uhinga wowe. Uko nkora niko ndya sha. Rero cya kawunga ndagitera. Uzagenda ube umugaragu. Kugira ngo imbaraga ziva kwizana gutyo. Ariko rero nabonye n'irobo y'umuceri utayishobora. Ntumbone ndakora. Ndakora ariko kurya byarabona. Buriya ariko bikura kuri papa. Papa yajyaga ahinga akagira 8:00 kera. Ibintu bigira inkomoko wa mwana. Inkomoko. Mujye muceceka. Leta igiye kwagira tukigira isoko. Data yaranyibyaye sha. Ako buriya dutashye nta kuntu twanyurana mu rugo. Mu rugo. Iwawe. Hari mu rugo iwacu. Hari akantu kariyo. Hakoze umuntu uhinga. Ntanakora. Aha, usa ntabwo ubona ko nabigeze. Kumbwira ati muko hari icyo. Akantu ko kunywa akagwa mu rugo. Nimugoroba uhagere tugiye kugenda ndigira icyo mbona leta. Cyangwa tujye kurwumva wasanga rwahiye. Leta nitumaho. Urumvaho. Mwangu kwangara kanyaga. Erega buriya Vedaste genda no kunywa. Uwo muntu usobanura. Muraho. Se murekate. Kuramutse none hora. Ahubwo uramfasha guseka. Umva. Nakumurarya. Koko mana. Nimuranatereka. Mvuye turiya mu kabande kureba ituboga. Yewe njye ndabihishije. Nabanje gatera ari buze kubibona. Si nkawe noneho bari buceceke. Akira wowe. Imyumbati yawe itanumye. Birate we. Gatera. Ndabona ikivi tugiharuye wagira tugataha. Ni nako bimeze rero mara aho ngaho ko dutahe. Aho mbwira ubu ngubu urambwira ko nta kintu nkufashije. Urakoze cyane urakoze. Uri umugabo pe nanjye nzaza kuguha kabiri. Nzakaguha. Akira. Urakoze ubwo rero umugabo. Ambwiye ko nimugoroba nkugera. Nimugoroba ungerewe. Ndaje ndeka. Ndareba wenda nimba hari inama yabiri mu gacuma. Tugasomesha tunaganira ariko. Tuyimenere habi. Tunaganire. Kabisa. Sawa rero rero kandi ndebe nanjye nimba mushiki wanjye hari ikintu yasize. Hari ikintu yakoze. Ndumva igifu rwose kiri ku kibintu. Nagerayo nyine ubwo turi kumwe. Sawa sawa. Sawa umunsi mwiza kandi nimugoroba wibuke. Oya ndahagera aha. Nahita. Si ubwa babiri se ko mukecuru atinywa intuzi. Atajya Vedaste se yagiye. Vedaste atari guhinga, ari kumwe na Gaterara aho hepfo mu murima. Reka reka. Mu kabande. Waragenze inkweto irahengama ushakisha abahanga mu bahanga bakora telefone ikaba mu ryegye. Haha, reka nkwiye igisubizo icyo nta kindi ni Cyubahiro te. Abantu barumiwe ibyo akora ni maji kuko telefone yagize ikibazo bayisubiza bushya. Cyubahiro Tech agukorera telefone zitandukanye harimo nka iPhone, Samsung, Pixel, Huawei, Tecno, Sony ndetse n'izindi. Buri kibazo cyose ni mu kanya nk'ako guhumbya, nko gushyiramo ibirahuri muri telefone zose, telefone zazimye n'izifite ibibazo bya charge port. Mbese icyo ubura gusa nuko uhagera maze ugasubizwa. Ubasanga mu mujyi hafi na Matewusi. Telefone ni 07 8 460 77 20. Cyubahiro Tech niwe gusa. Wow. Nichunguze meaipua mwenyewe. Naho batinda. Ariko murekate ntugakabe. Utangiye. Vestina rero mufitiye inkuru nziza. Yana birenda ndayisoje. Ubwo asigaye gutera? Ndayisoje. Bitagira musaza wanjye asigaye gutera. Ekaze. Kanzanye Gatera ni umusore. Gatera. Gatera. Arataki. Iyo namugira muri yana. Ubwo nyanda bwawe n'undi ntari kuyima. Urakoze. Ako murekate tera ntugakabe. Mba. Nese uyobewe kuri inyanya. Ako buno bugari. Rekera. Rekera mama ngurube. Murebe ko havamo inamiro reka nanjye nimbe ndebe ko nakwica inyota bano mu nzu. Mugire vuba nyina si ubwo mushiki wanjye yarananiye. Yakabaye kuba yari yabikoze nkasanga yahise. Kanangira vuba. Mpite gutera irampabire murekate. Utanara gutere. Guterera amfasha gutera izantabire ugende kubera ko nyine Gatera bahingure nawe ugende umugabo uri abizi Gatera naguma nta kintu yakora karaje ahubwo nta nubwo yanagukubita uriya se katameze nka Vedasti Vedasti se yataraza yasanga ibiryo bidahara akihangana nawe yakurya ngo ugende ujye kureba ko bigize mu kanya icyo ujye kwicara icyo uzadutere irantabire nanjye uzaza kugufasha guhinga ntacyo sinanagusezeye ngo nta mukanya nta mukanya kandi urakoze kanekera iki kirura kitamara Waragenze inkweto irahengama, ushakisha abahanga mu bahanga bakora telefone ikaba mu ryegye. Haha, reka nkwiye igisubizo, icyo nta kindi ni Cyubahiro Te. Abantu barumiwe, ibyo akora ni magie, kuko telefone yagize ikibazo bayisubiza bushya. Cyubahiro Tech agukorera telefone zitandukanye, harimo nka iPhone, Samsung, Pixel, Huawei, Tecno, Sony ndetse n'izindi. Buri kibazo cyose ni mu kanya nk'ako guhumbya, nko gushyiramo ibirahuri muri telefone zose, telefone zazimye n'izifite ibibazo bya charge port. Mbese icyo ubura gusa ni ukuhagera maze ugasubizwa. Mubasanga mu mujyi hafi na Matewusi. Telefone ni 0784607720. Cyubahiro Te niwe gusa wa Ama unichunguze, may I kuwa mwenyewe.